Nyine ababyeyi ntabo tugira, ariko mbana na musaza wanjye. Nyine ababyeyi bacu barapfuye. Barapfuye, mbana na musaza wanjye nyine umwe. Ubwo urumva twavutse turi babiri. None se hajya bambwiye ngo witwa nde? Buriya cagihe ntabwo twabashe kuganira neza, ubu ngubu noneho twavugana, nubwo wambwiye ngo urimo kwihuta, ngo ugiye guhaha, ariko ndumva wampa ngiye guhaha. umwanya muto basi, byibuze nkakumenyaho byibuze agace gato, tukazagenda tumenyana. Hajya bambwiye witwa nde rero? Njyewe banyita Garire. Aho Garire. Okay, ni byiza cyane, ababyeyi baguhaye izina ryiza. Urakoze. None se Ni gute uriya mukobwa wemera ko asohoka mu gipangu? Sinababujije koko? Mu by'ukuri deni bizagenda gute mu by'ukuri? Ariko se urakanyerera kariya gakobwa ukuntu kameze? Umuntu usa kuriya uragira ngo adusereze umuryango, bizagende gute koko? Ese kuri uko undenganyura muyobewe ko? Nyine kuki asohoka akingura urugi agenda ureba he? Ukuntu ari agashimwe kaba kagiye mu bagabo, urakayobewe. Uriya ni igisebo ku muryango wacu, ntiyemerewe gusohoka ahangaha. Nawe ndabikubwiye, ndabikwihanije, ndabikwihanije. Ntakiriza nzakora iki? Asohoka nta rufunguzo ufite se? Nta rufunguzo ufite? Wowe wafungira. Iki si igipangu? Yemerewe gusohoka ahangaha koko mu by'ukuri, tutabeshye? Umuntu umwe na mu nzu koko, ubona adakuze adanambitse koko. None uragira ngo abantu bazacike mu rugo rwacu ngo sinakinjira ahantu harimo nyamweru, sinakinjira ahantu harimo nyamweru. Ariko ibisa birasabirana koko. Reba kuntu usa, ugize no kuzana abarutoroma, ugize kuzana ruhuma mu muryango wacu. Ufite ikihe kibazo? Ariko kuba atabona ntabwo ari ikibazo. Atabona. Bite? Ni sawa. Mu makuru? Ni ameza, amakuru yawe? Nanjye meze neza. Uba hehe se? Shagiye nyine ngaha hepfo tu. Hano hepfo? Eh, ahangaha hepfo umanutse gatoya mu ikoni. Ubana nande? Shambana n'ababrada banje, yego. Uzi ko wasanga tuba mu ikaritsiye imwe? Buriya se? Yee, nanjye mva hano muri iyi karitsiye. Ah, hapana, buriya se turaturanye sinanabimenya. None se warabivukanye cyangwa wamugaye nyuma? Shagiye urebye ntabwo nabivukanye, ni ubumuga nyine bwaje nyine bunyataka nyine uko nguko nyine naryamye ndi muzima nisanga byabaye. Shangiye rero banyita Gari. Wowe Oh. witwa nde? Nanjye nitwa Gabriel. Sha, nari ngiye guhaha rero, ngaho ugira ibihe byiza. Sha, urakoze. Ni gute uriya mukobwa wemera ko asohoka mu gipangu? Sinababujije koko? Mu by'ukuri deni bizagenda gute mu by'ukuri? Ariko se urakanyerera kariya gakobwa ukuntu kameze? Umuntu usa kuriya uragira ngo adusereze umuryango, bizagende gute koko? Ariko aya mahirwe wayafatirana. Umva yewe! Wi. Hagarara nkubwire. None se? Yego. Nifuzaga yuko twajyana nkaguherekeza nkareba ahantu uba. Wabyemera se? Ni ukuri ntacyo byaba bitwaye, asa ayo mahirwe yaba avuye he? Oh, urakoze cyane. Ubwo reka tugende. Ese kuri uko undenganyura muyobewe ko? Nyine kuki asohoka akingura urugi agenda ureba he? Ukuntu ari agashimwe kaba kagiye mu bagabo, urakayobewe. Ese kuri uko ujijisha ukamera ngaho utamuzi? Ajya mu gace. Ono ikibazo nibaza ko ni umukobwa usa kuriya nyamweru. None se? Yego. Njye njya nibaza ubu ngubu ubaho nyine bigakunda. Sha, ntabwo biba byoroshe. Ntabwo biba byoroshe kabisa. Urebye ya. Nuko nyine na bwa buzima nyine bw'iyi si nyine. Urumva? Akajambo siko. Siko gute se? Siko gute? Ni nyamweru. Afite ubumuga bw'uruhu, nubwo ari mubi, nubwo navuga ngo mbese bafite. Uriya ni igisebo ku muryango wacu, ntiyemerewe gusohoka ahangaha. Nawe ndabikubwiye, ndabikwihanije, ndabikwihanije. Nakiriza nzakora iki? Asohoka nta rufunguzo ufite se? Nta rufunguzo ufite? Iki si igipangu? Yemerewe gusohoka ahangaha koko mu by'ukuri? None se mana yanjye, ese njyewe nakwikundiye. Sha nanjye rwose pe nakwishimiye. Yo, urakoze cyane. Kuba umbonye ndi kwitahira mu rugo, ukifuza no kumperekeza byonyine ubwabyo, ndumva binshimishije, binkoze ahantu. Ubu se ahantu iyi rigori urayizi? Cyane, wahura n'iki se? Uragenda ukamenyera nyine. Ntabwo utinya yuko wazayigwamo se? Ashya, uragenda ukabigenda bikisetinga mu mutwe. Utabeshye. Umuntu ubona ko yamunze koko, ubona atakuza atanandutse koko. None uragira ngo abantu bazacike mu rugo rwacu ngo sinakinjira ahantu harimo nyamweru, sinakinjira ahantu harimo nyamweru. Ushaka kuri hari uwankemera ku Twazamutse tukamujugunya muri Nyabarongo kugira ngo akomeze aduteze ikibazo. Oya, kumwica byo ntibishoboka kuko ni amaraso yacu. Sha biranejeje kuba ngeze iwawe, iwanyu. Yego. Ni ukuri ndanezerewe cyane kubona mpamenye. Yego, niba Uzi ni ko kare. dutuye muri karitsiye imwe? Sha nanjye ahubwo ubu ngubu ndatunguwe, ntabwo nari nzi ko nazahura n'umukobwa nkawe ngo ko duturanye. Sha biranshimishije rwose. Yo, disi dutuye muri karitsiye imwe, nanjye mu rugo ni hariya haruguru. None se ubana n'ababyeyi, uribana, bimeze gute? Nyine ababyeyi ntabo tugira, ariko mbana na musaza wanjye nyine ababyeyi. Ni amaraso yacu, ntabwo dukwiye kumwica, ariko icy'ingenzi ni uko adakwiye gusohoka ahangaha. Mureke agume ahangaha aho kugira ngo asohoke ajye gusebya umuryango wacu. Reka agume, ndakwinginze, sibyo? Ngo tumufungire hano amere nk'imfungwa. Imfungwa? Mufungire mu mwijima ku buryo nta muntu uzigera amenya ko tumufite. 3 F delete 9 W delete 9 W delete 6 M N O. Wandikeho Garibe. Reka ngende rero njye guhaha. Urakoze cyane ubwo naho kuri telefone. Urakoze. Imana iguhe umugisha Galerie. Sawa sawa. 2 4. Oh, ni karibu. Oh, sitare. Karibu. Galeri. Karame. Galeri. Karame. Uyu muntu ni uwahe? Ni inshuti yanjye yaje kunsura. Ngo iki? Inshuti yanjye yaje Ugize kuba ikibazo mu muryango, ukomeje no kuzana ibindi bibazo mu muryango. Ariko iyi mpunzi ifite amaso yoreye mu mutwe uri kuzana ahangaha kugira gute? Twarakwihanganiye uri umutuku nk'urunyanya rwaboreye mu gitebo, none ukomeje kuzana ibyana ahangaha. Bite byawe? Ntabwo twakwihanangirije. Aho kundi wasohotse gute? Abangaba mumenyana gute? Kuzi ko utemere kurenga igipangu, kuzi ko utemere kujya ahantu na hamwe ujya, uyu nguyu wamukuye hehe? Ariko ibisa birasabirana koko. Reba kuntu usa, ugize no kuzana abarutoroma, ugize kuzana ruhuma mu muryango wacu, ufite ikihe kibazo? Ariko kuba atabona ntabwo ari ikibazo. Atabona. Biriwe. Mwiriwe neza. Action. Bite? Nisa. Amakuru? Zirasetsa. Ibyo kibazo. Uri kubizambya. Oya, nari. Bishimye, ibintu birarusha. Oya, ishyara. Twagiye mu Bugesera, twataye saa 12, dutaha saa 3 z'ijoro. Oya, turabikora, humura. Bite? Ni sawa. Makuru? Ni ameza. Ubahe? Njyewe ntuye ngaha hepfo gatoya. Uvuye hehe se? Shyamba mvuye nyine guhiga nyine ngo ndebe nyine ko nabona nyine imibereho nyine tu. Hano hepfo, nanjye mba hariya. None se ubana nande? Sha, nyine mbana n'ababrada banjye nyine. Yo, wavutse se utabona cyangwa wamugaye nyuma? Sha, byamfashe nyuma kabisa. Yo, none se sha, njye rero nakwikundiye ese ko nta mukunzi mfite, wankunda? Cut. Nawe se? Twagiye. Are you ready? Action. Uretse. Action. Bite? Ni sawa. Mu makuru? Ni ameza, amakuru yawe? Nanjye meze neza. Uba hehe se? Sha, njyewe nyine ntuye ngaha hepfo tu. Hano hepfo? Eh, aha ngaha hepfo, umanutse gatoya mu ikona. Ubana nande? Sha, mbana n'ababrada banje, yego. Uzi ko wasanga tuba mu ikaritsiye imwe? Buriya se? Yee, nanjye mba hano muri iyi karitsiye. Ah, hapana, buriya se turaturanye sinanabimenya. None se warabivukanye cyangwa wamugaye nyuma? Sha, njyewe urebye ntabwo nabivukanye, ni ubumuga nyine bwaje nyine bunyataka nyine uko nguko nyine. Naryamye ndi muzima, nisanga byabaye. Sha, njyewe rero banyita Gari. Wowe Oh. witwa nde? Nanjye nitwa Gabriel. Ah. Sha, nari ngiye guhaha rero, ngaho ugira ibihe byiza. Sha, urakoze. Cut.